Ko mwa bakobwa mu mudugudu ko yatinzera? Neza kugira ngo tugufashe. Ati cyangwa umudugudu, ngiye kumutuka, umudugudu yatinze ne, cyangwa yabanje kujya kureba ibintu by'ibihabara by'ibigore. Wasanga yo bagiye. Nta nimero ze tufite cyangwa twitaye. Abona imvura iba yaguye, dukeneye kujya kwiyahirira amatungo yacu. Ese mwe ko tujya mu mirimo yacu. Ese ubu twataha Gusa twakoze ubu icyatuzanye? Gitifu koko, gitifu, uriya ni wera. Ndabona Gitifu. ari we. Ntabwo nayo gitifu, umudugu abambutse, mudugu. Ndabona mwajisha. Mudugu, twari twakubuze kubera utanyerera. Komera, muye n'imvura yarayifumbuza. Mudugudu rwose, nawe uburyo ducereza kandi. Iyo nta kibazo. Reba, watubwiye ko tuzaza mu nama y'urubyiruko saa 7, tuhagera saa 6:30, none ko Ibyo ndabyumva. Yego, ni ikosa ry'abayobozi mwaryemeye. Kandi burya Abanyarwanda si ubundi tuzwiho kutavugisha ukuri ku bijyanye n'amafaranga. Ngatubwire icyo wadushakiye twihute rwose, mudugudu, nawe urabona. Kujya Bagenzi kwahira banyu amatungo. bari Bagenzi bacu bagize ibibazo, sinzi ngo niba ari bapfushije bande bagiye gutabara, simbizi. Ndetse noneho ubwo Ariko ubwo itangazo numvaga bavuga ngo ni inama y'urubyiruko ngo yibanda ku Ubwo twagira ngo tubaganirize, twumve n'ibitekerezo muba mufite, twumve ko icyo muba mutekereza, twumve ko byabateza imbere. Hari n'ababa bafite impano, tukabashyigikira, tukabazamura. Niba ari ibyo ngibyo. Ni ibyo. Nzize ngo ni ugufatanya. Ariko ndabona ntabwo byari ngombwa ko muza rwose uri umuhungu umwe n'abakobwa babiri. Oh, tuzi koko tuje gufata nk'udufuka tw'udushyimbo. None twagira ngo rero mushake uburyo mwakwiteza imbere. Twebwe twarakuze, twarababanjirije. None reka no kwibana no kuri wowe musore, aba bakobwa hari uwaba afite igitekerezo cy'ibijyanye? Nta igitekerezo nyine, ariko ni n'ikibazo. Ni ikibazo, tubwiye twumve n'ubundi ikibazo bakiza. Ino minsi udukingirizo bwarabuze rwose, udukingirizo nyine. Ubukingizo se bwaburiye? You be mumu. You think say they wise? Ubukingizo. Ubundi se ubundi udukingirizo ni kimwe mu byabateza imbere. Mbese ntabwo dufasha kwirinda. Mubaze ubundi se ubukingizo buhe bwoko, buhe bukingirizo? Inzitiramibu. Hoya, udukingirizo turaguze. Bwase ko ari ubukingirizo bakoresha. Byanje yavugaga. Yamaye nka rero ngaho. Nabivugira ku Ubukingizo bwaburiye, akira bakaguha, ariko wowe icyaho gikemuka ukomeza ubaze abo ngabo bakaguha, akira bagasukuza akamaze. Ibi ntabwo byari ngombwa mu nama, ariko ibi ntabwo byari ngombwa mu nama. Nese kavuze ngo afite ikibazo cy'ubukingirizo. Ese uri kubaza? Nshimye wenda ko mwebwe ndabona mu Rwanda ahantu udukingirizo wenda. Rwose mudugudu, hari ikibazo tu. Sinzi n'intuza isano mwambukanye, sinzi cyangwa muratelefone. Hoya, iyo ndi mu bantu. Kiba ngo mama we ngo na mama we ngo baba ababyeyi. Njye nagira ngo mbabaze, nawe ufite igitekerezo cy'uko mwatera imbere? Nawe mfite igitekerezo. Tubwire rata wa mukobwa. Usangize. Igitekerezo mfite Ibintu bya prudence. ni uko wenda nk'abanyamuryango bateranya wenda nyine nk'amafaranga, tukagurira mugenzi wacu igare, ubundi tukajya natwe tumusunikira. Wowe mugenzi Wowe. wacu. Ibi Uyu nguyu. Igare risanzwe? Oya, njye ndi kubabaza, ni igare nyagare muri kuvuga? Igare se ni moto byabira? Umva musore, ntago nta mwana ukura. Kunyonga igare uzi kurizamura kuri rubona. Tuzawigura se tuzawigura? Amamodoka tugezeho. He shock you. Amasoko n'ibindi bikorwa remezo dufite, bahereye kuri ayo magare uvuga ngo ntabwo. Hanyuma ko bavuga ngo iyo ngo ni nko He shock you. Uhura na gisida ubwo se nkagonga nde atari namwe? Wasanga ari namwe muri mwebwe zanagonga. Abantu mubana igare, igare ni gito. Reka twe kugora. Igare nirigira sira. Twe kugora. Ese ubwo bwo wagura igare? Ubwo bwo kwiteza imbere, ese undi ni ukwiteza imbere ugize gute nawe kwiteza imbere? Baba nkubwire musore, umva nkubwire, ibitekerezo bari kuzana bidahwitse rwose. Oya, biri kurenga abo ntabwo Wongera urasangira ku isahani imwe. Mbese utaguha ibintu by'umuntu ngo ukabigora. Ariko nabo bari kugura. Yamurika gushwanira mu nama. Igare n'ingorofani mwebwe byari. Mbese ubundi aho simuzarenga abanyamuryango hafi igare mu banyamuryango ntabwo ari isuzu. Suzuki, Suzuki. None se uzagera ku kintu ku rwego rurerure utaciye ku rugo? I don't want peace. Umva nkubwire, umva nkubwire. I want problems always. Imana isimbutse amateka itagusimbutse. Oya, ingingo none yo kuvuga ngo igare Reba tubireke. ingendo Think say they y'inzira. wise. Turi kureba bano bakobwa, turi kureba bano bakobwa. Hakurya banza urimo ikigo niba ryari. Reka nkwere. Okay, ntacyo ndabyemeye. Ingingo yo kwiteza imbere tuyihindure. Okay, ntacyo ndabyemeye, igare ntabwo. Noneho kubera yuko mwateresheje mu mutwe, reka ingingo yo kwiteza imbere tuyihindure. Ikinyarwanda n'uburwayi bwawe. He shock you. Nyuma njya gucuruza mu mudugudu. Uburwayi bwawe. Niba yemeye igare, Si dukomeje kuzamuka. tugiye kujya tumusunikira nawe. Njye munsunikira ntacyo. Tumusunikira nawe. Ahubwo njye muzanshakire n'igicuba umucunda mujyemo. Mujyemo. Icyo bita abadahambana, ku buryo nasa nabahamba natabahamba. Aho kuvuga ngo igare ngo amusunike, muzamusunika agere mwafashe ku gicuba. Numvishe ibitekerezo ufite do. Biri hasi ibitekerezo. Sawa nyine. You can be prosecuted for that. Igare undi igare koko. Oh, I love it. I love it. Igare. Oh my days, irú ọmọ Gusa abasore bari muri uyu wa rè torí Ọlọ́run. Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Mo jìyà lórí wọn mú bá. Bande kari mwebwe mugiye kwishyira hamwe mukagura igare. Najyaga shyira hanjye gare nangaga igare, nzi yuko rimwe mugiye kurima, none nashyira n'amafaranga yanjye ntabwo nawe nyine. Uzajya uritwara abangaba bashatse namwe bakobwa mujye mushaka mumenye ngo mwicare. Abo ni Reka reka reka. Ariko nta kibazo, twe twajya tunakubabwiye. Nibagire bareke twiteze imbere. He shock you. Reka mbere. Ukuntu bivuna. Muko warangura igitoki kibisi You think say they wise? ukakitarashyira man. ugakuramo bitanu. Ye aha. Wakora Waba imbwa wamukasha. Umusore. Mumbabarire rwose. Wadodesha icyarahani ukatera imbere. Ariko mu gihugu ibintu ariko kuvuga bikagerwaho. Warangura igitoki, mvuga ngo warangura igitoki. Mwarangura igitoki. Warangura igitoki ukagisara kikavamo imineke. Ndakeka ingingo ngezeho isa nkaho isekeje, ariko munyumve munege amatwi. Ye Kandi n'Imana yo mu ijuru ijya ibasha gufasha abantu. Ikagushyigikira. Abantu barimo gukora. Babyumvishije. Ikakuvana ku rwego rutoya ikakugeza ku rwego runini. Amina, amina, amina. Turimo kujyana. Imana yo mu ijuru ni Imana ijya ibasha gufata umuntu wari uciriritse ikamuzamura. Ni ukuri mudugudu mwaragendana. Tugomba kwiteza imbere. Muceceke mudugudu. Uragira ngo uyu munsi witabiriye iyi nama, ugere mu rugo ugire ikintu nawe. Haleluya. Nubwo bamwe nabonye batangiye kotsa, tuvuga ngo twiteze imbere. Twiteze imbere. Twiteze imbere mu Twiteze izina rya imbere. Yesu. Amena. Amina. Turimo kugenda. Genda genda. Turakomeza mu gitabo cy'ibyanditse. Oya se kandi. Mumubare. Oya. Njya ntwabwa kubera akantu k'ubukristo bwinshi. Ko mudugudu ko nanjye koko Imana ari nziza nari ntwawe. Kubera akantu ko gusoma Bible Think say they wise. tujya dutwara. Tuba tugeze ku ngingo yo kwirinda sida. Kwirinda sida. Tugeze ku ngingo yo kwirinda sida, nawe tunyuramo agakingirizo. Icyo gihe ngo mubukore, icyo gihe ngo nako mwirinde sida. Oh my days, irú ọmọ wa rè torí Bajya Ọlọ́run. bakoresha. Erega ubu ni mwebwe ejo hazaza, ababyeyi banyu barimo kubyina Mo jìyà bavamo lọ, you will move out. Bari kubyina. You will move out of this house. You will move barabyina out of this house. ubu ndumva bataramenya I Ikinyarwanda don't neza. care where you want. Iya imyaka yabo bayigejeje mu Mbese ubundi zabukuru. sida ubundi yandura gute ubundi? Sida, gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye, aho wandura sida. You think say they wise. Ariko Mumu man. mwanditse ku nsereri. Imibonano mpuzabitsina idakingiye. Yewe, imibonano mpuzabitsina. Ushobora gukoresha igikoresho umuntu urwaye sida yikebesheje, nawe wagikoresha amaraso yawe agahura n'aye ugasanga. Nkuko nazana umusumari nkakujomba nanjye nk'ijoro. Ubwo rero sida uburyo yanduramo, ndumva mwebwe biri kubagora kubyumva, kuko byinshi muzagenda mubimenya kubera inama tugiye kugenda dukora. Turabitubwiye tubimenye rero. Nta kintu urumva ku kijyanye na sida? Nta na kimwe. Mwarayirwara se? Muri gukora no mu yirwaye. No kuyirwara uzayirwara kuko ufite imyumvire myiza. Rwara se gute? Umuyobozi. Reka mbereke. Kutwigisha. Ntabwo uri kumva ko umuntu ufite agakoko gatera virusi Tera sida. umuntu ashobora gukoresha igikoresho akaba yakwikata. Ariko nyina kubera cyaba ari ibikoresho byinshi cyane. None se? Nk'urwembe kuroganiza ibintu ngo ufungane nk'urwembe. Ushobora gukoresha urwembe uca urwara mugenzi wawe urwaye sida yikebye. Zise gute? Ukagisobanurira. Mugenzi wawe urwaye sida niba nawe utakwita nyunganiye wowe ndumva birimo kukugora. Reba ufashe urwembe ugaca urwara umuntu akikeba. Yego rata dide, wowe ndumva urimo no kunyunganira umuntu ashobora kwikeba. Reka nkungane, mfasha reka nkungane, reka nkungane. Urimo kunyunganira, oya wowe uratangira. Oya cyane nkungane. Urashaka kujya mu mwanya wa mudugudu usabura umudugudu. Ateze amatwi rw'abakobwa, mwateze amatwi umukobwa. Ateze amatwi mudugudu shi. Nusa mugiye ikigiye muza kugenda nusa ubwo ubwo raporo urayoza mvuga ngo nawe. Genda ubwire meya abaturage bawe bakunaniye. Nanjye hari akabuyobozi karananira. Ubu ugiye kujya nteranya inteko y'abaturage inanire kwiyobora rero.